Yesu ashimwe nshuti mwene data, muri uyu mwanya nongeye kukurarika kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Reka dusome mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 31, umurongo wa 38 tugeze ku murongo wa 42. Imyaka 20 twabanye, intama zawe n'ihene zawe n'inyagazi ntizarambururaga amapfizi y'intama yo mu mikumbi yawe sinayariye. Iyicwaga n'inyamaswa sinakuzaniraga ikirira, nayishyiraga ku mubare wanjye, wandihishaga izibwe n'aho haba ku manywa cyangwa nijoro. Nameraga ntya, ku manywa nicwaga n'umwuma, nijoro nkicwa n'imbeho, ibitotsi bikanguruka. Iyo myaka uko ari 20 nabaga iwawe, nagutendeyeho abakobwa bawe bombi imyaka 14, mara imyaka 6 nkorera umukumbi, wahinduye ibihembo byanjye inshuro 10. Iyaba Imana Data, Imana ya Aburahamu, iyo Isaka yubaha, itabanye nanjye, ntuba warabuze kunsezerera ntacyo mfite. Imana yabonye kugirirwa nabi kwanjye n'umuruho w'amaboko yanjye, iri joro ryakeye iragukangara. Amen. Amagambo dusomye atubwira muri make ubuhamya bwa Yakobo ubwo yari yarahungiye kwa nyirarume Labani i Panadaramu, ahunze Esawu, yagera i Beteli arushye asinziriye, Uwiteka akamubwira ko azabana nawe aho azajya hose. Mu gihe yageraga kwa nyirarume Labani yarakiriwe, ariko asanga Labani ari umuntu wuzuye kwikunda nk'uko ijambo ry'Imana ryatubwiye. Nkaba nifuje ko twiga muri ubu buhamya ko Imana irwanya kwikunda. Aha ntabwo mvuga ko umuntu yiyanga, ahubwo kwikunda kuba icyaha iyo umuntu buri gihe yishyira imbere yigije y'abandi. Ubuzima bwose bwa Labani bwaranzwe no kwikunda, intego ye yari ukuba umuherwe, bityo akarya imitsi y'abandi ngo abigereho. Yabikoze ashyingira mushiki we Rebeka Isaka kwa Aburahamu, anakomeza gushyingira abakobwa be Yakobo, abakosha imibyizi y'imyaka 14 nk'ubacuruza. Yakobo yagiye aburizamo kenshi gahunda z'uyu musaza, ndetse nawe yaje kwibonera ko Yakobo n'Imana ye basumbye kure imigambi ye yo kwikunda. Ntabwo twakwemera ko dufite byinshi duhuriyeho na Labani, nyamara kenshi duhuriye kw'iri jambo cyangwa se k'uyu muco wo kwikunda. Akenshi tuba dushaka kurya imitsi y'abandi bitewe n'ibihe barimo kugira ngo twigwizeho ubutunzi, tukerekana impamvu z'ubugiraneza zatumye tubatekereza, ariko ikibyihishe inyuma ari inyungu zacu. Wari kumva Labani abwira Yakobo ko atamukorera ku busa, yari kwibwira ko harimo impuhwe, nyamara yamumanuriye umushahara inshuro 10 zose mu rwego rwo kumuriganya ngo adatera imbere. Nuko Imana irebera abarengana yahabaye. Biratugora kwemera ko twikunda. Niba dushaka kumenya ko bihari, biradusaba kureba ubushake ugira bwo kwemera intege nke zawe. Nusanga uhora ushakisha mu byo uvuga no mu byo ukora kutemera intege nke zawe, nuko kwikunda bifite icyicaro mu mutima wawe. Labani ntiyajyaga yemera intege nke ze. Kwimenyaho uku kwikunda niyo ntambwe ya mbere yo kwegera Imana. Ikinyuranyo kiri hagati ya Labani na Yakobo ni uko Yakobo yagiraga umuco wo gukorera abandi ibirenze ibyo bari bamutegerejeho. N'iyi nyamaswa, urugero twafata ni nk'uko n'iyi nyamaswa cyangwa abajura baryaga intama, yayishyuraga atagabanya igihombo na shebuja. Ikindi Yahoraga yitanga atitaye ku nshuro nyinshi bamugabanirije igihembo. Nyamara uko kwitanga Imana yarakumwishyuye. Imyitwarire Yakobo yagize ntabwo yamuhombeye, Imana yarabimwishyuye, umukumbi we urikuba. Umuco wo kwitanga mu cyimbo cyo kwikunda uzanira inyungu nyirawo, kuko ari umuco unezeza Imana. Icya kabiri, ari umuco ugaragaza gushimira cyangwa kuzirikana, ukanazana n'iterambere. Icya gatatu, utuzanira ubuhamya bwiza. Uyu muco wo kwitanga ugakora ibirenze ibyo wari utegerejweho. Icya kane, utuma tugirirwa icyizere n'abantu. Icya gatanu, utuma twongera ubumenyi n'uburambe. Icya gatandatu, ugatuma tunakura no mu buryo bw'umwuka. Twigire kuri ubu buhamya bwa Yakobo, tutikunda nka Labani, ahubwo tube nka Yakobo utaritaye ku bibi yakorerwaga, ahubwo agakorera shebuja ibirenze ibyo amutegerejeho, bigatuma Imana itera umukumbi wa Yakobo kwikuba, kandi ikamucyahira Labani ntabashe kugira icyo amutwara. Imana iguhe umugisha, mushiki wanjye, mwene data, kandi Imana iguhe kugira umuco wo kutikunda, ahubwo witange, ukore ntacyo urebyeho, ukore ibirenze ibyo usabwa. Nutabyiturwa n'abantu, Imana izabikwitura. Imana iguhe umugisha, ikwagure, ikugirire neza, iguhumure amaso umenye iryo banga mu izina rya Yesu, amen.